Sazi uriki Nigeze mubwira ko ari umwana cyaka Hari byo twigeze tuvugana Se ni bibi se No je kumbwira gutyo Cyane se Umva Umva Hari cyo nigeze mvugana nawe ku cyerekeje umwana Uratwite uratwite Ibyo bintu bijya kuba I want to be a little more. Trumpican. Okay, you can take it. It's a mic. You are not sure of my address. Ariko mvuze ku kintu cy'umugore mbona
mbona ugize ikibazo sinzi hari ikintu urimo kumisha ibyo byo byose cyiza cyanjye n'umugore wawe mbivuzeho mbona urahindutse sinzi ariko mba mubwira uzi umugore ubu udashaka kumuva iruhande uzi umugore ugucungacunga buri kintu cyose ukoze guherera isi ibiki n'ibiki biki n'ibiki amubwira ngo mugume iruhande ni umwana we se mugume iruhande aranyosa akakugira inama ku bintu bijyanye n'umugore wawe sinzi mbona bitagenda neza ko buri gihe tuganiriye nsanga ku mugore wawe udashaka ko naza mu kuntu njyewe ntabwo ndi inganzwa y'umugabo turumvikana ajya amenya ko ari umugore namushatse ntakanzanaho ibintu byinshi cyane ben kankugira inama rero ateze umutwe ubungubu yakabaye ari nkangaha nubwo byari kuba byamufashije ariko n'ubundi ubu nakubwira kubera iki ben hari ikibazo ufite kandi gihoraho kijyanye n'umudamu wawe sinzi impamvu utamwubaha ngo wumve yuko ari madamu uzi kujya muri dushe ugasanga umuntu yinjiye muri telefone yawe arimo ari kureba ngo abantu mwacatinze wahamagaye ndi umwana we ya ben njye umva njye ndi umugabo hari ikintu cyo ugomba kumenya izo nizo inshingano ze nk'umugore mu rugo kuba gucunga kuba ashaka kukuhora iruhande ni inshingano ze kandi rwo nicyo bita urukundo ariko nkunda si ukwinjira mu buzima bwanjye cyane icyo nicyo kikwereka ko agukunda ahubwo hari uburyo utamwibonamo hari uburyo utarimo kumwibonamo neza impamvu agucungacunga ni uko hari ibyo umuhisha nk'ibikiza ben hari ibintu urimo kumuhisha kuko muramutse mwizeranye ntacyo umuhisha ntabwo yakugira muri telefone ben harageze ngo uhinduke umenye uko ugomba gufata umugore wawe nta kintu umbwira ibyo navuze ibyo wabyumvise nyine nta kindi umbwira nyine ben nta kindi kumva narekera gusa byaranushije nyiza kuganira na madamu abimbwiraho numva yuko utabanye neza na madamu wawe ngo rimwe na rimwe hari n'igihe munatongana ukamukubita numva birambabaje gatandatu n'akazi gahari uyu munsi nta hantu uri bujye umva amasegonda atanu ntangira amasegonda atanu hariya muntu ndwaye
Niki, reka mbe ngiye numva ukeneye ubundi bufasha n'utinye kumbwira. Kandi ukomeze wihangane, turakomeza ndakomeza mu maso ukomerewe. Hanyuma ikindi, wirinde cyane kuko umugongo wawe ntabwo urakomera. Niki? Uratsura. Ngira mufashe. Harimo ko?